uyu munsi ngiye kwasoma filime y'Japan yasohotse mu 2014 yitwa As the God Win. Murakaza neza kugasobanuye Samari. Dutangira batwereka abanyeshuri batatu, Shani, Maya na Ichika. N'ijwi riri kugagira Imana rivuga ko rambiye ubuzima. Muri ako kanya bahita batujyana mu ishuri batwereka urutwe rwa Daruma ruri guhatiriza abanyeshuri gukina game batazi. Daruma yahise ahindukira atangira kuririmba, yongeye guhindukira abonye umunyeshuri winyeganyeza ako kanya umutwe uhita uturika. Abanyeshuri bahita bamenya ko itegeko rya mbere ry'iyi game ari ukurinda kunyeganyega urutwe rwa Daruma ruri kukureba. Nyuma y'akanya bari gukina, umwe mu banyeshuri yaje kuvumbura ko nibadakanda kuri buto mbere y'uko isagira kuri zero bose barapfa. Maze abanyeshuri n'igihunga cyinshi batangira kwiruka ngo barikandeho, gusa ku bw'amahirwe make bose Daruma arababona arabica, asigara abanyeshuri babiri gusa. Nabo habura amasegonda make ngo isagire kuri zero, bahise biga umutwe. Shana asimbukira ku rutugu rwa mugenzi we maze aragenda akora ku ibuto. Ako kanya isaha itihagarara. Barimo baserebura insinzi, inshuti ya Shana bitunguranye yaturitse umutwe, maze Daruma ahita amubwira ko hatsinda wakoze ku ibuto gusa. Arangije anamubwira ko ipusi mutegereje ngo bakine indi game. Kwihuse Ichika araje afungura urugi atangazwa no kubona ibyabaye muri klase ye ari nabyo byabaye muri klase ya Shani. Ako kanya bahita bahamagara polisi, gusa telefone zabo zibura rezo. Shani yahise afata Ichika ngo batoroke, gusa buri urugi n'idirishya bagezeho bagasanga bidanangiye. Nyuma y'akanya babuze urugi rufunguka, baje kujya muri sale ya baskete bahura n'abandi banyeshuri batsinze game ya Daruma. Dawichi yahise ababwira ko bahawe itegeko ryo kwambara imyenda y'imbeba. Shani abyanze bihita bishoza intambara ihagarara ruko hasohotse urupupe runini rw'ipusi. Ako kanya urupusi rwahise rutangira kubarya. Nyuma y'akanya Shani abona umupira uriho isaha ahita amenya ko game isoza ari uko batsinze igitego mu gapaneka ari ku ipusi. Umupira rero bahise baha umwana wiyamina cyane muri baskete, agerageje gutsinda ipusi ifata umupira ihita inamwica ako kanya. Nyuma y'akanya abanyeshuri babaye icyo gukora, Shani yaje kongera kuvumbura ko ipusi iri kurya abambaye imyenda y'imbeba gusa. Ako kanya abanyeshuri bose bahita bayikuramo, gusa ipusi ibuze imbeba irya itangira kwataka abantu. Twihuse ipusi yaje kwataka Ichika, maze Shani yambara imyenda y'imbeba kugira ngo ayijijishe, arangije avumbura ko umuntu wambaye imyenda y'imbeba abasha kumva ibyo ipusi ivuga. Shani yahise yumva ko ipusi ishaka ko bayishimira mu mugongo, maze ahita ahamagara bagenzi be baraza baramufasha barayishima mpaka isinziriye. Nyuma y'akanya ipusi isinziriye, abanyeshuri bahise batangira gushwanira ku muntu uratera umupira, maze urusaku rwabo ruragenda rukangura ipusi yari isinziriye itangira kubataka yica babiri muri bo. Shani na Ichika bahise biga umutwe w'uburyo basoza game, maze baragenda bambera cya gipira cy'icyuma mu mwenda wa baskete, bajijisha ipusi bayijugunya ari ibiri isa ku bw'amahirwe uw'icyumukizwa na Maya habura gato ngo ntiwinjire. Ipusi yahise itangaza ko yatsinze Maya, Ichika na Shani, maze Maya ahita ajya kuri bagenzi be batsinzwe arabica bose. Ichika byahise bimurakaza atangira gushwana na Maya, batangiye guserera ipusi ihita ibatera ibyotsi bisinziriza bose bahita bagwa igihumure. Ku rundi ruhande batwereka ibinyamakuru n'amateleviziyo byo mu Buyapani biri gufilima igikibe kiri kugendera mu kirere bivuga ko ari za rini za Teisi. Iki gikibe kikaba kidafite umuryango n'idirishya, akaba ari naho iyi mikino iri kubera. Dusubiye ku banyeshuri, batwereka Shana akanguka akisanga mu cyumba kirimo abandi banyeshuri bava ku kindi kigo. Agerageje gutoroka asanga imiryango yose iradanangiye, hahita haza na message ibabwira ko bagomba kubanza gushaka urufunguzo kugira ngo babone gusohoka. Ako kanya yahise yinjira ibipupe bine by'ibiti birabibwira, birangije binabasobanurira amategeko ya game bagiye gukina. Iyi game ikaba ikinwa umunyeshuri yipfutse mu maso, ubundi ibipupe bikamuzenguruka biririmba indirimbo ngufi, yarangira ugafora igipupe kikuri inyuma mu masegonda 10. Wabyica bigahita bikwica. Wabikora ibipupe bigahita biturika, kimwe muri byo kigahita kibaha urufunguzo. Abanyeshuri babiri ba mbere babanje barabyice birabica, hagezweho Shana arabifora, gusa nabakizwa n'amajwi abiri kodinze mbere y'uko agerwaho. Ako kanya ibipupe byahise biturika bibaha urufunguzo, Shani n'akandi gakobwa barokokanye bahita bafata inzira bajya gushaka Ichika. Bari mu nzira barimo bagenda, babona undi munyeshuri ukurikiwe ni Dayimoni, arangije basaba ko bamufata ikiganza kuko iri Dayimoni ryanga abantu bashyize hamwe. Shani yari atinze yahise amufata ikiganza Dayimoni rirahunga, arangije yumva n'ijwi rya Ichika riri gutabaza ahita yirukanka nawe aramukiza. Nyuma batwereka urukuta rugwa hagasohoka urupupe runini, ku mutwe warwo hariho umwanya winjirwamo n'imfunguzo zirindwi. Abanyeshuri bahise bishyira hamwe bafungurira rimwe, maze urupupe ruhita rusubira inyuma rubasigira inzira ibageza ku yindi game. Twihuse abanyeshuri baje kwinjira mu kindi cyumba kirimo idubu, rihita ritangira kubibwira ribabwira ko ryanga umuntu ubeshya n'umuntu ugira umutima mubi. Idubu ryahise ribabwira ko rigiye kubabaza ibibazo bagomba gusubiza batabeshye, hagira ubeshya bagasabwa kumushaka mu gihe cy'iminota ibiri kugira ngo yicwe. Batabikora idubu rigahita ribica bose. Game yahise itangira abanyeshuri babazwa ubwoko bw'ibiryo bakunda, gusa nyuma yo gusubiza idubu rihita ribabwira ko umunyeshuri umwe muri babeshye. Idubu ryahise ribaha iminota ibiri yo kugaragaza umunyeshuri umubeshye, maze abanyeshuri bahita batangira gushwana, gusa babonye iminota igiye kurangira badatoye bahita batora umusore wavuze ko akunda sereri. Ako kanya idubu rihita rimwica. Ikibazo cya kabiri idubu ryabajije nimba abanyeshuri bose bakunda Shani, amuzi bavuga ko bamukunda, abatamuzi barahakana. Ako kanya idubu rihita ribabwira ko umunyeshuri umwe ari kubeshya kandi ko ashaka kubicisha bose. Abanyeshuri bahise batangira kwisobanura, gusa nyuma baza gutora umukobwa wavuze ko akunda Shani kandi yiga ku kindi kigo.
cyane ko azanye n'umukobwa yese ashaka kumudefanda gusa abanyeshuri bose bamurusha amajwi birangira idubu rimwishe cyane agenda kenshi yese yitegereza idubu nyuma akanyaza kuvumbura ko ari idubu ry'idayimoni ry'umukara ryisize ibara ry'umweru cyane yese arishinja ko ari ryo riri kubeshya maze kwanya idubu ritari yigaragaza birangira ari ryo ritsinzwe twese finali abanyeshuri bakiri ni upe bitatu bita bitangira kubabwira game ya nyuma bagiye gukina iyi game umunyeshuri umwe akaba akina ari idayimoni iri rwiga abandi banyeshuri yajyeho rifata rikamureba mu maso rikavuga izina rye rikabona kumufunga idayimoni rero amuka rifunze abanyeshuri batatu ryangiza rigashota kagakopu rirahita ritsinda naho umunyeshuri aza kubasha gushota kagakopu idayimoni ritamufashe arabasha kurokora bagenzi be gusa we arahita aturikana n'iki gikopu ikindi iyi game igomba kurangira mbere y'uko izuba rirasa game yahise itangira abanyeshuri baratombora amayaba ari w'idayimoni adatinze ahita ashyira igikopu mu rusiga ahita afata n'abanyeshuri babiri icyarimwe cyane yicikana baho bari bishe batangiye gushaka uburyo bahahindura cyane akimara kumanuka icyo kagiye kumukurikira mahitaza aramufata cyane agahinda kenshi yahise atangira gupanga uburyo yakiza bagenzi be mahita amufashe arangije yambara ibyenda by'ibyuma biremereye anipfuka mu maso kugira ngo maya atamureba mankendwanya yahise amwataka amureba mu maso gusa agiye gushota igikopu asanga shane yamuziritseho umunyururu uziritse ku byenda bye biremereye maya yahise ajya kurwana no kuzamura shane mu mazi gusa nyuma aza kuvumbura ko shane yamuteze ibyenda bye ko ari hafi gukiza bagenzi be maya yahise yihambura umunyururu vuba vuba asiganwa na shane ngo ashote igikopu gusa ku bw'amahirwe shane aramutanga agishota mbere kitamuturikanye bwa bupupe bwahise buza buvuga ko bose batsinze usibye maya urangije bunababwira ko bwababeshyaga ko nta gisasu cyari kiri mu gikopu ubupupe bwahise buba felicita bubaza ice cream zo kurya abanyeshuri n'ibyishimo byinshi batangira kwishimira ko bagiye gusubira mu miryango yabo twese yicika yaguye mu kanwa abanyamagambo yanditse ku gati ka ice cream yaryaga maze ubupupe buhita bubabwira ko ice cream wamaze kurya zari ziroze ko ararokoka abigirwamana byabo byahisemo cyane na maya bahise basoma ku duti twabo basanga abo bararokoka icika na bagenzi be basanga ku duti twabo handitseho ko barapfa ako kanya ubupupe bwahise bwica bayicika cyane na maya bahita bisanga hejuru y'igikibe bakirwa n'abaturage benshi bari babategerereje hanze